kubona abantu babana kandi bombi bakijwe ahubwo asanga umwe arananira undi barananiranye ndabizi ko ntabwo abantu barinyo kimwe abantu bahuje ingeso ntibahuje imico rwose ibyo ndabizi neza ariko ibintu by'Imana yacu ibintu byo mu rusengero ibintu by'umwuka ntitubicuranwa nk'aho ari bike ariko nanone dusabwa ngo umuntu yirwaneho uvuze ngo ibi bintu by'agakiza turimo tugendamo bamwe tunasaziyemo nge nabonye bisaba kwiyemeza birasaba kwiyemeza birasaba kuba decisive ikindi birasaba kubirakarira ukabiba mu birakariye ibintu umuntu atabirakariye ntago bitindamo uriya muzagenzure mu madiskuru ya nyakuha president wa Republika ahantu bari hose bajumvise iyo muzakurikirana impamvu bakoresha ngo his excellence ntibavuze ngo ntibavuge ngo your excellence nge nabonye uyu munsi turaganira ku ijambo rivuga ngo hura n'Imana wowe wenyine murabona turi benshi urusengero rwose ruruzuye rurizihiwe mbese ntabwo rucagase ariko muri ubu bwinshi bwacu ukwiriye kubonana n'Imana en particulier wowe ubwawe haleluya ku giti cyawe ibyo bintu nibyo bigira umumaro mu iteraniro ryose ntarinjira mu ijambo ry'Imana muzi imvugo ikoreshwa ni terme y'abakristo yitwa umugeni umugeni wa Kristo umugeni wa Yesu iryo jambo ntirijya rijya mu bwinshi na rimwe babyumvise mwene data maze guduhakaza ikikaryoshye cyane umugeni buri gihe ari osengiriye impamvu ritajya rijya mu bwinshi nuko umugeni wa Kristo numwe ku giti cye nubwo baba benshi gute rero haleluya ntibituma bitwa abageni bagumya kwitwa iki umugeni biva ngo Kristo nubwo yatwara umwe yaba yakoze ubukwe mana nishimwe mwibuke ko yabenzwe cyane Kristo yarabenzwe cyane iwabo havuka baramubenze kandi ukumva bafite impamvu bashingiraho bakavuga bati se n'umubaji mubaji utamufite utabaza mu buryo bw'iterambere ibintu biri irimo udushya twinshi n'umubazi n'umubaji ubaje ikintu cy'igihoro gutya bitura nta hatumashini nta byo bita rabo iranda yabyara umwami gute nyina nawe Maria avoma mu kabande mu gishobo baramwanga nimusoma igice cya kane muzasanga ngo ariyo mpamvu yahise yimuka iwa Nazareti yigira igarira yitwa Kaperinaumu ageze yasanga indushyi z'abanyamahanga z'ibicibwa byaciriweyo baramwakira baramunezererwa amen ababonye fiance atyo namwe naho mukomoka umwami adufashe cyane usome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli igice cyaho cya cumi Danieli igice cya cumi umurongo wa karindwi ndageza ku murongo nibura wa cumi n'icyenda ndayisoma vuba na vuba karindwi ni igihe Daniyeli gusa wabonye ibyo neruswa ibyo ariko abantu twari kumwe ntibarakabibona ahubwo bahinze umushyitsi cyane barahunga barihisha nuko nsigaraho jyenyine mbona ibyo byerekanywe bikomeye
sinasigarana intege kuko ubwiza bwanjye bwampindukiyemo ububore ndatendebuka. Ariko numvaga ijwi ry'amagambo ye nkiryumva ngo nubamye ndarabirana nk'usinziriye. Nuko haza ukuboko kunkoraho kurambyutsa kumfukamisha amavi n'ibiganza arambwira ati yewe Daniyeli mugabo ukundwa cyane umva amagambo ngiye kubwira haguruka weme kuko uyu munsi ngutumweho. Amaze kumbwira iryo jambo ndahaguruka mpagarara ntengurwa ahera ko arambwira ati witinya Daniyeli kuko uhereye ku munsi watangiriyeho gushishikarira gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana yawe amagambo yawe yarumviswe kandi niyanzanye. Ariko umutware w'ubwami bw'Uperesi amara iminsi 21 ambuza. Nyuma Mikayeli umwe w'umutware bakomeye aza kuntabara ntinda mu bami b'Uperesi. Nuko none nzamwe no kugusobanurira ibizaba mu bantu bawe mu minsi y'imperuka kuko ibyo weretswe ari by'igihe kize kera. Amaze kumbwira ayo magambo ncuri ku mutwe ndumirwa maze haza uwasaga n'umwana w'umuntu akora ku munwa wanjye mpera ko mbumbura kanwa kanjye ndavuga mbwira wari umpagaze imbere nti databuja ibyo neretswe ko byatumye imibabaro yanjye ingarukamo nkabura intege. Mbese nkanjye umugaragu wawe nabasha nte kuvugana na databuja ko nta ntege ngifite kandi ntagihumeka neza. Wasaga n'umuntu arongera nkoraho arankomeza arambwira ati yewe mugabo ukundwa cyane witinya amahoro abe muri wowe komera koko komera. Tukivugana mpera ko ndavuga nti mpera ko ndakomezwa ndavuga nti databuja vuga kuko nkomeje. Amen. Haleluya, haleluya. Uyu ni Daniyeli, mugaruke aho twagarukiye gusoma kugira ngo mukurikire. Uyu ni Daniyeli, Daniyeli uba hagati y'itsinda ry'abahanuzi bakuru n'iry'abahanuzi bato, abakuru Yesaya, Yeremiya na Ezekiyeli na Hoseya, gusubira hirya kugera kuri Malaki, abo ni itsinda ry'abahanuzi bato. Uyu rero impamvu atabarirwa muri ayo matsinda yombi mu bahanuzi ni uko ubuhanuzi bwe yaturutse i Buyuda utazwi neza nta n'ubwo ari buriho. Ndagusaba kureka gusoma mushiki wacu ihangane. Bajya i Babuloni bajya ngo iminyago, wari umuhanuzi uzwi uriho ni Yesaya wabihanuye, Yeremiya wamukurikiye na Ezekiyeli watangiriyeyo. Ariko nkuko mubizi mu gice cya mbere, uyu Daniyeli na bagenzi be batatu Ananiya, Mishayeli na Azariya bo mu by'ukuri barobanuye mu basore nkamwe bajya ngo gusa kwiga ishuri. Siko mubizi gice cya mbere umurongo 6 kumanuka hepfo. Bamaze kurobanurwa uko ari bane bagira amahirwe yo kwiga iryo shuri ry'i Babuloni yirukurikiranye usanga ryari psikoloji, ariko ryo ryari rivangiyemo ibintu twavuga by'imyuka mibi. Ntabwo ari psikoloji gusa kuko baryizemo bose bagomba kugira ibintu biro bakorerwa. Icya mbere ni ukurya ku byo kurya by'umwami kandi byaterekerejwe, icya kabiri ni ukuzavamwo abakonikoni, abapfumu, abacunnyi n'abandi. Bagezeyo ku murongo w'umunani haravuga ngo we n'abagenzi bagambira mu mutima kutaziyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Imana nishimwe, ndetse binginga ubashinzwe yuko bageragerisha ibishyimbo n'amazi byonyine ngo akazareba uko bazaba babishyushye mu minsi 10. Icyo cyateye Imana, haleluya, cyateye Imana kubashyigikira. Imana ishyigikira uwo mugambi wabo. Amen. Imana ihagarara nabo mu ishuri. Muzasome muzarebe ngo haba mu kwitegereza byo mwita observation, haba mu kuvuga ibyo witegereje bimwe twita comprehension, haba no mu kuvuga imbere y'imbaga y'abantu, haleluya, ngo uko ari bane bazaga imbere y'abandi ngo ariko Daniyeli akabarusha bose, ndetse haba no kumenya ibihishwe Daniyeli yazaga ku isonga. Imana nishimwe kuko bagambiriye gusa mu mutima kutiyanduza.
ibi bintu by'agakiza turimo tugendamo bamwe tunasaziyemo nge nabonye bisaba kwiyemeza. Okay, ndabyemera Kristo araduhamagara, Kristo aradutoranya, Kristo aradukiza, Kristo aratubabarira, ariko iyo twabigezemo, haleluya, birasaba determination, birasaba kwiyemeza, birasaba kuba decisive. Ikindi birasaba kubirakarira, ukabiba mubirakariye. Hagira utuntu twose tugukinisha tubikuvanamo tugasangura rakaye. Hagira abantu bakosha kubikuvanamo bagasanga wararakaye, warariye karungu. Kubwira ibi bintu, ibintu umuntu utabirakariye ntago bitindamo. Yesu abafashe. Imana ishyikira Daniyeli. Icyo kintu gituma Imana imukingurira umuryango ibwami kuri Nebukadinezari. Yurebye buriya usanga inzozi Nebukadinezari yarose yari nka test Imana iremye ishyizeho kugira ngo muri iyo test abari mukingurira umuryango wa Daniyeli. Kuko nusumye igice cya kabiri umurongo wa cumi urasanga mbere yuko arota no cyambere umuntu ngo cumi mbere yuko arota bara abanyeshuri nk'abandi, yego bazwiho ubuhanga, bazwi ibyo byintu ya eloquence bya observation kwitegereza n'ibindi, ariko inzozi z'umwami haleluya zabakinguriye iki? Umuryango ukomeye cyane muri guverinoma y'ibaburo. Nimubyibuke umwami zamunaniye akumva aribuka ko yarose, ariko akumva ntazibuka. Murakurikiye? Akumva afitiye amatsiko ikintu Imana yavuganye nawe, ariko akumva ntakizi. Yegeranya abanyeshuri bose bize kuri iryo shuri, abaharangije mbere, abakurikiyeho, les humanistes, les bacheliers, les licenciés, les maîtres, bose abahize, wahanyuze wese, wariye ku kimasa. Carahanga bakinga imiryango bambwira inzozi narose abindi. Mana yanjye, nimwishyire mu mwanya wabo mubyumve, mwicarwa ahangaha no kumbwira inzozi yewe narayindose kaba naziwagiwe. Ibaze n'umuntu mwararanye mu gitanda kimwe ararota zikabize, siko bigenda? Abo umudamu ku mutware we, abo umutware ku mugabo we, abo umwana uranye na nyina. Inzozi ni ibintu by'umuntu. None mwicarwa aha no kuzibazwa, kandi ni kwitegeko si uguhendahenda. Hari icyo ati ugasungije mu nyindo ryo gukingura iyo nama, arangije ati ngaho rero reka nicare mutangire umbwire ibintu byanjye. Bahera kuri iyo saa tatu za mu gitondo, wenda tugiranye ko rwari watangiye saa yine yose saa tanu nta kujya kuri lunch da saa saba saa munani ngo bijye kuba nk'isaa kumi zuba ricyenda cyenda kurenga hahaguruka umukarudaya umwe. Umukarudaya nibo bapfumu bari bakomeye muri Babuloni. Murakurikiye? So murongo wa cumi wumve, bari wa cumi n'umwe igice cya kabiri cya Daniyeli. Daniyeli kabiri murongo wa cumi n'umwe. Murongo wa cumi n'umwe igice cya kabiri. Icyo umwami aduhatiraho kiraruhanije kandi nta wundi wabasha kucyerekana imbere y'umwami keretse Imana zitabana n'abafite imibiri. Amen. Turuka ku icumi wumve rero. Aba uwavuze ibyo wari igice cya kabiri umurongo wa cumi. Nuko Abakarudaya basubiriza imbere y'umwami icyarimwe bati
nta muntu numwe wo mwisi wabasha kumenyesha umwami iryo jambo kuko nta mwami cyangwa umutware cyangwa umutegeka wigeze gusobanuza umukonikoni wese cyangwa umupfumu cyangwa umukarudaya bene iryo jambo icyo umwami aduhatiraho kiraruhanije kandi nta wundi wabasha kucyerekana imbere y'umwami keretse imana zitabana n'abafite imibiri amen uyu nuhagaraye abakarudaya bose abapfumu bose uzi muri Babuloni nguyu arahakanya aravuga ati niba rugupfa dupfe niba hari ukundi mutugenda mutugenza uko kuko nta muntu n'umwe wo mu isi wabasha kumenyesha umwami iryo jambo kuko nta mwami cyangwa umutware cyangwa umutegeka wigeze gusobanuza umukonikoni wese cyangwa umupfumu cyangwa umukarudaya bene iryo jambo niko kuvuga ngo nyakubaho niwe ubaye uwa mbere urose ibintu byakunanira ukaza kubibaza abantu muri make buriya arimo aravuga ati turimo turarengana n'ukuri umuntu warose ibintu ukwiye kuba ari wubimenye bikunaniye reka dutahe uraducira se turapfa nta kundi turashize ariko mu bigaragara nta wundi mutware nta mutegeka nta mwami uricaza abantu ngo babwire ngo nimumbwire inzozi ubaye wa mbere kuri kumana none icyo umwami aduhatiraho buriya muzagenzure mu madiskuru ya nyakuha perezida wa repubulika ahantu bari hose bajumvise iyo hari abantu barimo kumwakira amadiskuru amuba abanziriziye n'ibindi muzakurikirana impamvu bakoresha ngo his excellence ntibavuge ngo your excellence burya ntibyemewe gukoresha ngenga ya kabiri nabyumvise kirazira kubwira umukuru umeze nk'aho umwadresaho amagambo direct kuko utangivuga uti his excellence ibyo umuyobozi ukoresha ngenga ya gatatu byanga bikunda kandi uvuga umurebo mwazanye byose no ku muhanda ntashobora gutambuka barinze umuhanda barora yagiye kwegera bareba hirya mwarabibonye namwe iyo mbona n'umwe wabibonye nari kuba ngendesheje umva uko atangiye kuvuga icyo umwami aduhatiraho kiraruhanije cyane umwami ninde arimo kuvuga si wowe wicaye aho kuki se akoresheje a icyo umwami aduhatiraho kiraruhanije cyane kandi nta bantu babasha kugisobanura nta mupfumu wakibasha mu by'ukuri nagerageze mu bantu babana n'imana karya kantu rero uriya mugabo yivuze mu karudaya burya ngo yari arimo yerekeza kuri bande ba Daniyeli byari byaramaze kumenyekana ko aho ngaho higa abana batabana na bene izo haleluya byari byaramaze kumenyekana ko kuri iyi kaminuza y'i Babuloni ngo hari abana batabana n'izo zanurwa n'izo zibikwa zoteshwa akazuba babana n'ibana n'abadafite imibiri impamvu yaduze yagabije ngo uwo munsi ba Daniyeli ntibari baje muri iryo teraniro muri iyo nteko ntabwo bari bicaye abyumvise aho ngaho ubwo muri ijambo arabatanze arabareze mwami arahaguruka mu gusoza iyo nama ariko mbyita yanzura ko abanyeshuri bose bicwa biranzurwa basohotse aho ngaho umwe afashe mu mukandara wundi bya pandagari
umugaba w'ingabo ariyo cyugiye gushyira mu bikorwa icyo cyemezo basohotse barimo batambuka bagiye hanze bagiye na kuhabura bari bubicire abanyeshuri bakomeza kurekana mako niba bagiye gupfa n'abatari baboneza babasangiye mu ngo cyo gufatwa kwenyine kandi bari mu kigo bari muri detente bicaye mu rugo baryamyeyo nibwo buryo banyuze kwande kwa Daniel bahageze ku muryango n'urusaku rwinshi n'umuborogo mwinshi n'ibikabyo byinshi musohoke babasohora nabi maboko hejuru nabi cyane Daniel ahagarara mu muryango wiwe aravuga ati gabanya ibikabyo umbwire ikibazo cyabaye icyo ari cyo haleluya naho ujyanye aba banyeshuri uhambwire rero nibwo mutekereje uko byagenze uko umwami yarose inzozi uko zamunaniye uko baramukiye mu nama nibo batahabaye none namwe tubaciyeho ngo tugende abantu bose ba mwese abantu bize kurikira kigo mugiye kwicwa Daniel ahagaze mu butware aramubwira ngo ahubwo naba ngaba urujyanye bare kure bataye murebe jewe haleluya kintu muzukuru nakise mu buzima wa Gikristo nakise kwimenya ubutunzi utunze kwibona ibyo mwita orgueil kwibona kuby'umwuka bitandukanye no kwimenya kuby'umwuka ayo magambo nimukayahuza ijambo ry'Imana ritubuza kwibona no kwihimbaza kuby'impano z'Imana ziba muri twebwe ariko ijambo ry'Imana ritwemerera kubimenya rikwemerera kumenya ibyiza utwaye rikwemerera kumenya ibyiza ubitse muri wowe rikwemerera kwimenya ibyiza by'Imana ugendana ahubwo tinya kubaha mugabo w'ingabo Ariyoki please naba urugiye gufunga no kwica nako n'ukwica tukubafunga ndavuze ngo bare kure ahubwo ugende ubwire umwami kongewe nshaka kuza kumubwira ibintu bye umva nawe ubusere mara mutumaho ngo namuhe ikaze amubwire ibintu bye arabifite we bibiri namubwira ngo akimara kurekura abantu bagiye aragenda abwira umwami ngo nahuye n'umunyeshuri utwa Daniel arambwira ngo muhakanya mushakira akanya ngo mutegure audience aza kubwira inzozi zawe n'icyo usobanura umwami ati ubusere yari mubare barihano ati nawe uraho ati burya n'abakarudaya niwe bavugaga ahubwo buje niwe barengerezagaho uru ni uvuze ngo nibitahire ngo umushakira akanya ati mumuzane iryo joro bibiliya mbwira kabiri 17 ngo Daniyeli na bagenzi barapfukama haleluya babaza Imana ibyo bihishwe maze ngo ibyo bihishwe bihishukira Daniyeli mu nzozi ya Rose Daniyeli uyu nguyu rero munsi umwe ngo ndihuse cyane kuko nyuma yo kusobanura yarakomeye yarazamurwa asabira kanya bagenzi be batatu babaha intara zo kuyobora baba guverineri we ayobora iyo umujyi ariko ari n'umujyanama wa umwami yakoranye n'uyu mwami Nebukadinezari akorana n'umuhungu we Berushaza akorana n'umumedi Dariyo akorana n'umuperesikuro kugeza imyaka 70 irangiye guhuga Imana butashye niwe muhanuzi wakoranye n'aba bami bose Imana nishimwe muri kicaro cya 10 Imana yari yamuhishuriye ibigiye kuzaba mu minsi y'imperuka gice cya 10 cya 11 cya 12 ibyo twari bitatu byose byitwa ibyahishuriwe Daniel nkuko tuzi ko hari ibyahishuriwe Yohana niyo mpamvu Daniel burya yitwa Apocalypse de l'Ancien Testament amen arahishurirwa ariko yahishuriwe byagenze gute hari mu mwaka wa gatatu wo ku ngoma ya Kuru umwe mbabwiye wabaye umwami wa kangahe wa kane yabanye nawe Daniel wahembe Belteshazari hari icyo yerezwe kandi cyari icyukuri
ariko ntambara zikomeye amenye cyari cyo ibyo yiruka biramusobanukira muri iyo minsi aragira ati gyewe Daniel ku murongo wa kabiri namaze ibyumweru bingahe bitatu ndira nta mutsima naryaga nubwo ari mwiza nta nyama cyangwa vino ntacyo nasamiraga kandi ntacyo nihezuraga kugeza ubwo ibyo byose ibyo byumweru ko bitatu byose byashiriye ibyumweru bingahe bihuye n'umunsi wa 21 asenga ntacyarya ntacyanywa ariko ku munsi wa 24 w'ukwezi kwa mbere ari ku nkombe y'uruzi rwitwa Hedekero nibwo ijuru ryamusuye Imana ishimwe umunsi rimusura nibwo yabaye kwa kundi twumvise yavuze ubwo yahamije ngo sinari genyine ndi kumwe n'abandi ariko nubwo nari kumwe n'abandi kuri gatanu harava ngo nuko ntereye amaso mbona umugabo wambaye umwenda w'igitare yarakenyeje izahabu nziza yacukwe ufazi kandi umubiri wasaga na yasipi kandi mu maso ye hasaga n'umurabyo amaso ye yasaga n'amatabaza yakumuriro ambabukwe n'ibirenge by'ibyasaga n'imiringa isenwe kandi kuri ry'amagambo ye ryari rimeze nk'iry'abantu benshi nige Daniel wabonye ibyo neretswe ibyo abantu twari kumwe bagiye gute ntibarakabibona ahubwo bahinze umushyitsi cyane barahunga barihisha amen ibyo bimbaho nari kumwe n'abantu ariko bose bahinda umushyitsi bose barahunga bose barihisha nsigara njyenyine nerekwa ibyo neretswe ibyo ndi njyenyine nshuti za Kristo turataramye ni byiza twaje turi benshi ariko Imana ikwiyereke wenyine mu byakire mu izina rya Yesu ntabwo ibi bintu bya Kristo ntabwo tubicuranywa nk'aho ari biki muri mwe hari abantu bakuze muri abana benshi hari abo byabayeho muri mwe abantu bakuze ari abana benshi mwihangane mvuge ngo kandi munasangira bike biki reka mbabwire abo bantu nubwo n'ugutaba igisambura byiga kandi kindi nabonye muri abo bana ntago bagira ubusambo ku rugero rungana haba mutunebwe none ugasanga ubagaburira ni ugenda amenya ubunebwe bw'akanebwe ugasanga arakabikira aragasigira mwarabibonye namwe ibi bintu by'Imana yacu ibintu byo mu rusengero ibintu by'umwuka amen ntitubicuranywa nk'aho ari bike ariko nanone dusabwa ngo umuntu yirwaneho babwije ukuri uvuze ngo urafashwa ruko abandi bafashijwe watahira kuko n'ishyamba ubwaryo ririmo gushya ntirihira rimwe turabyumva nawe hari abantu babonye umusozi urimo gushya se hari n'abayitwitse mbese ubwo muri mwe aho ni muhumure se nta nyete najemo ariko umusozi utangira gushya igahanga hasi ureba ku karumuna yego aho hagashya mu masaha 3 Kicukiro igashya mu masaha 6 yego aha Remeri yituriho igashya mu masaha 10 kubera iki nibwo umuriro wari uhageze nuvuga ngo muzafashizwa icyarimwe ndakubwiza ko uzatahiraho amen mbibutse kandi ko ntabwo tugenda dukongezanya dukurikije uko twicaye hari ababyumvise ntabwo dukongezanya dukurikije uko twicaranye ngo tuvuge ngo n'unkoza aho rutugura hitufatwa no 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 no
ahubwo umuntu afatwa ukwe. Amen. Undukwe Imana nishimwe nuko iteka akagenda agendera umuntu kugitiki. Daniel agira ati nari kumwe nabandi rwose, ariko ibyo neretswe nabyeretswe ngenyine, nta wundi wabibonye mu twari turi kumwe. Imana ni kugenderere wenyine, Imana ikuganirize wenyine, Imana ivugane nawe wenyine. Nubwo nimo kwishiteranira ryose, ariko umuntu wese iramuvugisha ukwe. Haleluya. Aha hantu twavuze twasomye dusanga haravuga ngo nuko ibyo bintu byerekwa ngenyine ndarabira namera nk'ucitse intege, ubwiza nari nizo buhindukira nk'ububore ndatentebuka. Mwumvise ko yavuze ngo yageze ahadahumeka neza, yageze ahumeka insumba, yageze aho yumva yazahaye kweguka biramunanira, ngo nibwo wa wundi wamwerekaga. Haleluya. Uwo yabonaga wambaye imyenda isa gutya na gutya, wa maso asa gutyo, wa yamenyo, haleluya, wa bya birenge n'amaboko, nibwo yagize atya mukoraho. Haleluya. Amukoraho akimugusa tu amukozo gusa wimva bunyi neje sivuka mu yegukamacha yegutse biranga ngo sigara pfukamishije amavi n'iki nibiganza ndati haguruka ariko komera ti wapi nta mikomerire nashegishwe kuvona kubona uvona nashegishwe amagambo wamugiye yanyishe maze sinkumekana neza ahubwo ngo muhagurutse atya nanubu ntagura komera ati ndumva amavari aracyakomangana kandi kanyana mbwira ati ngaho komera rero ngati ndakomeye kuko nkomeje. Iyo progressivement uko kugenda komera gahoro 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 gaho nibyo bikubaho, burya ntabwo ugera mu nzu y'Imana umeze neza mu byukuri. Uzufite ibyagusakurije nawe wasakujemo uzahari byagukomerekeje kandi kuko wanakomeretse, ariko gahoro gahoro gahoro. Haleluya. Gahoro gahoro sifa kwa Mungu. Uzuri desi ukava aho wabaye kuhaje wagize imbaraga wizeye. Haleluya. Ukuboko kw'Imana kugukoreho kandi ubyumve, icyo kiganza cyumve. Imana nishimwe cyo kiganza cyumve. Ibyahishuriye Yohana, dusome ibyahishuriye Yohana igice cyaho cya kabiri parado cya mbere mu mbabarire cya mbere dusome cyo cya mbere murongo wa 16. Naho iyo uhereye ku murongo 12 umva imeze nk'ibya Danieli, duhere kuri 12 nubwo aho nshaka ari kuri 16. Nuko mpindukiye no kureba ijwi ryavuganaga nanjye mpindukiye mbona ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu, kandi hagati y'ibyo bitereko by'amatabaza mbona usa n'umwana w'umuntu yambaye igishura kandi yambaye umushumi w'izahabu mu gituza, umutwe we n'umusatsi we byeraga nk'ubwoya bw'intama bwera cyangwa nka shelegi, n'amaso yasaga n'ibirimo by'umuriro, ibirenge byasaga n'umuringa w'umuteke utunganijwe n'umuriro wo mu ruganda, n'ijwi ryari imbeze nk'iry'amazi menshi asuma. Mu kuboko kwe kw'iburyo yari afashe inyenyeri ndwi, mu kanwa ke havamo inkota ityaye ifite ubugi impande zombi, mu maso ye hari hameze nk'izuba iyo rityaye. Mubonye ntyo mwikubita imbere nk'upfuye, anshyiraho iki ukuboko kw'iburyo arambwira ati witinya ndu wa mbere kandi ndu w'imperuka kandi nduhoraho. Icyakora nari narapfuye ariko none dore mporaho iteka ryose, kandi mfite imfunguzo z'urupfu n'izikuzimu. Amen.
Hallelujah. Uyu ni Yohana mu kigwa cy'i Patmos. Cyagihe yari afunzwe azira guhamya Kristo. Aha hantu hajyanwa bumvaga bamutaye rwose birangiye. Ariko biratangaje ko aho hantu bamujyanye kumufungira wenyine. Ariho Kristo Yesu yamusanze amuha ubu butumwa bwose bw'amatorero arindwi yo muri Aziya. Efeso, Simuruna, Perugame, Tuatira, Sarudi, Philadelphia na Laodikiya. Ni nako akurikirana. Kandi buri toro ryose afite icyo yari mutumyeho, Imana nishimwe. Ariko na amateka ye urumva ko huye na Danieli. Aragira ati kimubona gusa. Mwikubita imbere nk'upfuye mu 17. Anshyiraho ukuboko iburyo arambwira ati witinya. Hallelujah. Kubona Imana wenyine. Kubona Imana wenyine. No mu giterane kiruta iki. Ahantu hose uzabuteraniye. Kamba bwire baririmbye. Mugize umutwe wa korali w'abaririmbye. Nimu wa mwana asenze amasengesho ya korali. Ushaka Imana wenyine. Hallelujah. Nima murimo murepeta. Yumva ushaka Imana ku giti cyawe. Abashumba bateranye, umushumba wese ashaka Imana ku giti cye. Naho ibintu byatwese nkabitsamuye ntabyo ntabyabyo ntakigenda. Birasaba ngo Imana ikugire wowe nayo mu nshuti. Haleluya. Uriya nawe inshuti yayo ukuntu gutyo. Uriya nawe inshuti yayo gutyo. Hagiye ntari bice. No. Irashaka ko ruko tubana nayo. Noneho iyo tumaze kumera gutyo wowe nanjye twese. Amen. Nibwo tuba ba Kristo bahuje nta wunaniro ndi. Naho ubundi ibi bintu mubona abantu babana kandi bombi bakijwe aho ugasanga umwe arananira undi barananiranye. Ndabizi ko ntabwo abantu barinyo kimwe, abantu bahuje ingeso, ntibahuje imico, rwose ibyo ndabizi neza. Karakteristike y'umuntu irihariye. Ariko nicyo kiza cyo kubana n'Imana ugahura nayo kwawe, nuragahura nayo ukwe, bituma njye nawe tutananirana. Ukuri nkwemera gutyo nkakwakira gutyo kandi nkagushobora. Nanjye ukundi unyakira icyo ukanshobora. Amen. Haleluya. Perezida burya ntagateye nka dirije. Dirije ntateye nk'ushinzwe amasengesho. Ushinzwe amasengesho ntateye nk'umubitsi wa korali. Igitangaje, buri muntu uko ateye, iyo miterere iri mu byateye Imana kumutoranya. Mvuze ngo iki? Iyo miterere yawe ni Imana ishingiye gutoranya ikamera ikamenya uko yagukoresha n'igiye gukoresha. Ntabwo Mose yarateye nka Yosua, murankurikira? Ntabwo Mose yarateye nka Yosua, ariko imiterere ya Mose, haleluya, ukuntu yari très douce, ari umuntu ugira ibambe n'impuhwe duze woroshye, byatumye Imana ibona ko ari ukwiriye kuyobora abantu bavuye muri Egiputa bamaze imyaka 430 mu buki mu bubata n'uburetwa. Abo ngabo uhise ubaha Yosuwa bose bagira ihungabana. Birasaba ngo bayoborwe n'umuntu nk'uwo ngo Mose. Hariyo mpamvu iri mwita lo consolateur umuhoza. Abatwaranizo mbabazi bamuteteho baruhuke iki uburetwa bwa Farawo. Ariko nitujya kugera aho turwana n'abanaki n'abakenizi n'abayebusi n'abaferizi n'abanyakanani, aho ngo none Imana iragira iti rero muzehe Mose cha twitahire twigire mu ijuru. Aha ntago wahakora, harasaba Yosuwa agahungu kashi
kikakama katavugirwamo yego eh urumva rahe imana ikeneye Mose nayo ikeneye Yosua hose arategwa nuko duteye ukutero kuzatuma imenya higukoresha ni mu mwibuke amaze kuko atazi kuvuga murabyibutse sinzi kuvuga mu magambo simbangu katatina rwose bunde bahangaha ndumva ntazo kumzaje nzahagira imbere yande ya faro ngo umpe message yawe okay witegate okay ngushimiye yuko wizi kandi wemeye ukuri ariko hari muvandimwe wa Aroni ugira ibigambo byinshi ugira ibigambo byinshi byinshi ahera mu gitondo ndavuga ibyo bigambo runda genda mbyeze ndagira ngire nte ndagenda mbyeze hanyuma azakubera akanwa wowe umuhindukire nk'ima haleluya ahanashimishwe no kubona Mose yemera intege nkeze n'ibyo adashoboye bye ariko kugira ngo Imana imugire degrade kugaba promoted imugira nkayo arona bankiki ntaka ikiri muzagenzura neza murebe ntabwo Aroni yashyizweho n'Uwiteka direct kugira bwiye Mose kugira umushyireho ukuteyerera imiterere yawe amen yisengera Imana yezwe kuko Uwiteka azayiheraho amenye yagukoresha n'igiye gukoreshereza urabyakiriye icyo usabwa gusa ni ukubana n'Imana by'umwihariko haleluya usibye ubu ngubu mucana gazi mwacanye imbabura kamana mwacanye n'umuziko mwarashenye mwaratahije yego haleluya imbabura iyo yamaze gufatwa dutangira bayifatiriza tujyora tuyitangira bayifatiriza iyo umudamu agiye kurahura cyangwa umukobwa agiye kurahura ashaka ikara ryo gufatiriza bamuhikara rimwe cyangwa abiri akaza akarishyira muye yego hari abantu bafite imibare itangaje ku buryo baguha iryafashwe ukabahira ibisi iyo ni imibare ikaze cyane yo mu biryogo yazamuye imana za gikondo ntushobora kumutwara ikara ryafashwe utamusigiye ingurane yaryo ukagenda ukarishyiramo yego icyo nzi nabonye nuko niryo rijya hagati andi makara yose bakayarikikiza ndetse akajya ubwo baritwikira bakaryosa ubunandi wa muyaga kakayaga kagenda gahuhamo yego ikara rimwe rifatiriza irindi rifatiriza irindi rifatiriza irindi rifatiriza irindi imbabura yose igatukura kuriya bazanye rimwe ni nakuvanye muri mukarishyira ku ruhande rya kwizimya nta namazi ushyizeho yego kuko ritakiri mu mbabura makara yaka bivuze iki rero uri umwihariko ku mana uri ikinege ku mana iyo duteranye gusa duterana ngo dusharing no mumaro guterana buryo ufite umaro guterana nukuza gusharinga haleluya ibindimo sifa kwake amena ah haleluya ibindimo donc nza nkuza ni ibindimo na umpa ibikurimo imana nishimwe nza nakashaho buryo nka gufatisha ukamfatisha durcho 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 amen muri Petro mu gice cya kabiri haravuga ngo nuko namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu y'Imana mu mwuka yego yo gusengerwamo n'Imana inzu y'iki yo gusengerwamo n'Imana mu mwuka murindi jambo buriya na mbere yuko tuza guterana
wowe muri we hahoramwe amateraniro none sagira ngo iki gisimba tubyina hano usije kugisha yaringa gusa nta cyo kikuba mutaje hano kumva kikuri murakibyirisha nta mucuranze nta na sente ari kugira muri ari ki sente mureba ikakuvugiramo gasirimba wenyine data twese ashimwe haleluya ukaro ukararu cyukabiro ukabisinzirira mu kabirota ijambo ry'Imana rikwigishwa maze nta mwigishwa urimo kumva wundi ukumva arimo aravugira muri wowe cyo kibere cyo mu mitima yacu ni mu iteraniro ry'Imana riba haleluya muha Imana amashyimbo mushaka mu mitima yacu ni mu iteraniro ry'Imana riba nirwo rusengero rw'Imana haleluya ndashoje ngiye gusoza mu gihe cy'umwabice 20 umurongo wa 20 na pardon 26 ibyo kuzumwa ibyo 26 umurongo wa 12 ibyakozwe n'intumwa ibice 26 umurongo wa 12 ngikora ibyo ngidamasiko mpawe ubutware ntegetswe n'abatambyi bakuru kigenda ku manywa y'ihangu mwami mbona umucyo uvuye mu ijuru urusha uw'izuba unsangana nabo tugendana twese twikubita hasi ntibikubise hasi bose twese twikubise hasi ariko jyewe numva iki numva ijwi rimbwira mu ruheburayo riti Sawuli Sawuli undendanyiriza iki biragukomere gutera imigeri ku mihunda nanjye ndabaza nti urinde mwami umwami arasubiza ati ndi Yesu urenganya ariko haguruka uhagarare kuko ngutumye kuko igitumye ngubonekera ari ukugira ngo ngutoranye nkugire umukozi wanjye n'umugabo wo guhamya ibyo ubonye n'ibyo nzakubonekerana ngukiza ubwoko bwanyu n'abanyamahanga aribo ngutumyeho kugira ngo ubahumure amaso nabo bahindukire bave mu mwijima bajye mu mucyo bave no mu butware bwa Satani bajye ku Mana bahere ko babarirwa ibyaha byabo baraganwe n'abeshijwe no kunyizera Imana ishimwe mva kandi nshaka riranga kandi asoje haleluya Paulo ari Damasiko afite ubutware hawe n'abatambyi bwo kurenganya aragira ati nkiri mu nzira ngenda nyigenda ngikora ibyo ngenda nerekeje Damasiko mu byukuri nari kumwe n'abandi yego nakumwe n'abandi umva dutungurwa n'umucyo w'iki wizubura dukubita twese twikubita ariko nubwo twikubise hasi twese uwumvisijwe ninde Sawuli haleluya twikubise hasi twese ariko ninge wumvise iki ijwi rimpamagara rimvuga mu izina amen Sawuli Sawuli undenganyiriza iki nange ndamusubiza nti mwami urinde wowe ndenganya nonse ati ndi Yesu uwo urenganya nuko urahaguruka ubunonaha kuko ngutumweho nje kuguhindura ndagutoranije nje kugira intumwa uzabwiriza abantu kanawe nubwo warenganyaga abantu uzareba uburyo uzababazwa muri uyu murimo iryo jwi aryumva wenyine kandi ari kumwe n'abandi benshi ariko agwa mu kugwa baguye ari benshi ariko aryumva wenyine nshuti ya Kristo mukanya tubonye abantu baje ari benshi ndetse ushaka yuko mwaba benshi kuruta bariya uhagurutse abantu bose utanye no gutabira n'abavuye Burundi hose ngo mube benshi nubwo mwaba benshi gute
tukanaramya dute kwa kundi ntukaramije imana ngonyo ko nakicyamvanye hasi niba hari ikintu njya mbakumburira ni gisirimba ni gisirimba buriya kuntumira ni nko kurarika sakabaka uyibwira ko iyo mwabaze ni nko bemeze ariko niba hari ikintu mbakumburira kandi arikubwiye umuntu ntumira ngo niba hari ikintu mbakumburira ni iki kandi niba mwabyitegereje ntangira gahoro kandi muzarebe n'indege irabanza ikakubwayo hakakibaba rimwe muzajye ku kibuga mubire nge nzigenda mu buryo habanza kwa karimwe hari nirindi rika iki gisirimba mureba umuntu yahagurutse kitaramuhagurutse turamureba tukamumenya mvuze ngo gushyira gato mvuze ngo iki iyo umuntu ahagurutse cy'ubwacyo kitaramuhagurutse sukubabeshya jyewe nava no mu ntebe nkamucumura bo ntibawicaye ubanze ufashwe habe namwe ubwanyu uko mwagitangiye siko mwari mumeze tugisoza kandi biriya n'iby'Imana ishaka ishaka ngo tubikore according our transformation tubikore dukurikije uko twagiye duhinda manishimwe cyageza aho ngaho kukiyobora birananirana ibya kunanira uzi ko ari Imana yagufashije naho ubundi bageze bakakuvugiramo reka da bagashyiraho ikindi hano shyiraho maze neza ujya aho ngaho uramanzirwa ariko nawe wari wafashwe buriya iyo bakugira kuri utari wafashwa kitarakubamo neza wanacomora umugozi wa senti kandi abantu bose twese turaha twabona ubikoze mu mubiri ukugeza aho ucomora wakuze umubiri wakoreshwa n'umubiri mbese ubu ngubu uko wabyihoreye kandi banakuvugiyemo ntitwigishije kandi ukuntu nabigenzuye naje kugenzura nsanga kwa kugenda bakuvugiramo bica gahunda barimo ahubwo batunganya gahunda ngo bagera ahantu Imana ishaka yuko bagera kuko hariho ahantu twageze mbona ko tugeze aho Imana yashakaga ko tujye muzozi senone umusozi washya umusozi ku mutwe ko imisatsi kwirwa ninga oya ko ku mutwe wawe imisatsi kwirwa wese we mvuga we yashizeho n'umwe uyu musatsi uyu mwana ko imisatsi ye ikwirwaho kwitabyigana kwitabangamirana uko tuzahakwirwa tuzahakwirwa uko hangana tuzahakwirwa Imana nishimwe. Haleluya. Ndashaka gusoza mvugira ijambo. Bivuga ngo twikubise hasi twese. Ariko ninge wumvise iki? Ijwi. Dusirimbe twese twirukanje urusengero dukumbagare turambarare. Ariko nivuga numve nge nyine. Haleluya. Ningoraho, ingoreho nge nyine. Sifa kwa mana nishim mana nishim mana nishim mana nishim sinzi nibyo tugeze hari ahantu hameze kuriya nkahabonye ahantu twari tugeze iyo tuhageze kuki mudatekereza kuri uyu mwana wicaye ahangaha wagira ngo ari mu kagari cyangwa wagira ngo yanze kugenda na serumu
ariko ruto tuntu gusa niko ko tuba turi bien réglé nkagiye mucumuka munanga ki tuba twamaze kuba bien réglé nta kirimo mwenda gutunganya nkagiye muvu munanga gakeye. Kwegama akagenda gafatana n'ihe batya ibintu bigacika hirya hariya tuba twese ibintu bigacika umwana yegamye atyo wagira ngo ari Imana ngo gusohoka icupa rya serumupe bira nibereka rero yuko yego twikubise hasi twese ariko uwakozweho ni mbifurije mbifurije mbatuyeho kujuhura n'Imana kugiti. Igukoreho we wumvirwe iryayo we iguhagurutse we udagadwe we ariko unakomere wenyine ubanze ushoberwe we nyine ariko nujya no kuvuga uvugire wenyine. Amen. Ibyawe n'ibyanjye nitubihuza ngibyo twita kugira ibihe byiza. Mana ibahe umugisha. Dusenga Imana kandi icyifuzo nicyo ngicyo nicyo gusa nicyo dusengere icyo. Amen. Dusengere icyo. Haleluya. Umbabarire ni dusengere icyo ntushyiremo ipantaro. Hari n'umusengera bidakwiye gusabaga. Umunsi umwe Grand Frere yigeze avuga. Grand Frere mvuze muramwumvise? Ni Yesu. Grand Frere, wari wamwumvise wowe? Kari wamwumvise? Grand Frere umunsi umwe yaravuze ngo rata mwebweho haleluya rata mwebweho nimunasenga ntimugasengiye abafarisayo musore mu magambo hato na hato kuko mwebweho namenye amakuru y'ibintu byanyu namenye ko mutaravuga ngo si uwo mu ijuru ayamaze kumenya ibyo mushaka. Amen. Haleluya. Ngo kuko birya byose mubona abapagani batunze ngo azi ko namwe mubikeneye. Haleluya. Ibyo ni ibintu azajya duha tutanabisabye rwose. Kurumva ntabwo ipantaro zose wambaye ubaye ariko wazisengeye yaba ariyo masengesho kubeshaho gusa yabaraye amapantaro gusa ariko none rero dufite ikintu dusaba twasaba. Amen. Ngo yanezerwa data akakiduhana n'ibindi tutari twamusaba. Rero nimuhagurukiye dusengere icyo gusa mu gitabo cy'indirimbo burya habamo indirimbo ivuga ngo muze kuyishaka. Mu gitabo cy'indirimbo habamo indirimbo ivuga ngo Nijye gusa nkwiriye gusubirwa ngo si data si mama nijye jyenyine si inshuti z'abavandimwe nijye jyenyine. Haleluya. Iravuga ngo nijye gusa. Amen. Haleluya. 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 Senge Mana yacu ishobora byose iyahozeho iriho kandi izahoraho ndagushimiye uyu mugoroba mwiza w'igitaramo waduhaye ndagushimira indirimbo zaririmbiwe imbere yawe ndagushimira kuguhimbaza kwabayeho ndagushimira ijambo ryawe rigabuwe. Haleluya. Haleluya. Riha umugisha mu mitima y'abana bawe kandi tuvanyemo icyifuzo kimwe gisa turagusabye ngo
uko wiyeretse Paul ari we Sauli, uko wiyeretse Daniel, uko wiyeretse Yohana, nanjye bari kunsanga njyenyine. Oh haleluya, nanjye bari kunsanga njyenyine. Niko buri wese arimo gusaba, unsure njyenyine. Nije gusa ndagushaka ubwanjye, ndagushaka ukwanjye, ndagushaka mu byanjye. Ubugingo bwanjye buragukeneye, ingingo zanjye ziragushaka. Ndagushaka ngo mpembure, ndagushaka ngo mvugurure. Niko uyu mwana w'umukobwa arimo gusenga, niko uyu musore arimo gusaba, niko uyu muririmbyi arimo gusaba, niko uyu mucuranzi arimo gusaba. Ndagushaka ubwanjye. Ndashaka kuba umugeni wawe ubwanjye. Nicyo nsabiye aba bantu, nicyo nsabiye iteraniro. Umuntu wese abe umugeni we wawe ukwe, abe umukristo wawe ukwe. Naguhimbaza yumva guhimbaza ukwe, kugira ngo nihagira n'ababinanirwa bananiwe babiretse babivuyemo, uyu azasigare ukwe. Urungano nirunanirwa azasigare ukwe. Nihagira ucogora ugira ubusigara nari we jyewe ari wuyu. Haleluya. Ndagushimiye. Ni mu mutima wanjye uteranira, ni mu mutima wanjye usengera. Mutima wanjye n'urusengero rwawe. Haleluya. Hanyuma twazaha tukaba tuje gusaranganya, gusangira, gusharinga ibyo twamaranye igihe. Nuko rero mu mutima wa mwene data na mushiki wacu habe mu indirimbo. Mu mutima wa mwene data humvikane ijambo ryawe. Mu mutima muri buri mutima humvikane iteraniro ry'Imana iteraniyemo. Aya ngaya mu kanya rasoza dusezerana n'udutahe, ariko iteraniro ryo mu mutima rikomeze. Aya ngaya rasoza mu kanya kigisirimba turagifunga dufunge sente dutahe. Ariko mu mutima amateraniro akomeze, mu mutima w'umuja wawe, mu mutima w'umugaragu wawe amateraniro yawe akomeze, igisirimba gikomeze, inyigisho zikomeze, amasengesho akomeze. Haleluya. Habeho gukorwaho, habeho kumvijwe umuntu ku giti cye. Ndagushimiye kubyumvise mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu.